Asanyu mumeze gute? Wacu tumeze neza nese kwanze kuza kudusura. Nzaza mbibwire Gihozo. Kira kimwe kigiye kuza ntabwo kibizarenga ntaje kugusura. Ahubwo se amasomo meza tubanye ibibazo byawe. Amasomo ari kugenda. Uko nyine yari yagenda rwose ibyo bibazo. Bituma n'amasomo ntazo kubona asigaye. Nta n'umuntu ufitanye ibibazo ku ishuri se? Nta umuntu ufitanye ibibazo. Ibibazo byawe ufite ku ruhande rwawe n'ibyawe. N'ibyanjye ku giti cyanjye. Nta kibazo nyine ubwo ufite ikibazo cyawe bwite ukaba nta muntu mufitanye ikibazo wenda ndakeka bidahangayikishije cyane. Bidahangayikishije cyane pe. Birumvikana. Ahubwo se mama ameze gute? Uramukumbuye se? Shameze neza ntaribi ariko ndakeka kanizere ko mumeranye neza wowe nawe. Nta kibazo gihari kuko ahubwo yatugiriye neza iriya nzu yari kutugwaho. Yari kutugwaho. Tugiriye neza pe. Turamushima. Aya ntago yo gushima byo byazamo kugira ngo nta kibazo bintwaye kuko nta kibazo bibatwaye tahomba nta kibazo. Tuzo dusure nyine karibu nubwo udaheruka nta nubwo ujye uza ariko Gihozo yarakubujije. Oya yarakubujije kuko nawe nsigaye mbona acecetse cyane. Bundi nta kintu ajya kubuza kuri njye. Ntabwo bikareka sinzi binahugiyemo. Naho kuko gazabwira nyine. Nese bira Gihozo bakubonera umwanya? Ekareka. Kuko asa nimba ni imbere twaraganiraga ariko ubu ngubu shansigaye mbona tutakiganira neza. Niyo yagize wenda niyo apfuye kunyumva ntago ndenze iminota 2 nayo bari myinshi. Aracyakwibutsa gusenga nka mbere.